Tragedy yanjye ugasanga yakize ibintu ntabwo Imana ishaka abantu mubana ishaka umuntu mubantu usenga uri wenyine ariko ukizwe nushaka ubura abantu uhanurira ariko ukizwe ntabwo Imana yagutumye ikivunde cy'abantu ishaka umuntu kubera icyo tudatinya Imana mu biterwa n'iki njye nakijijwe nararushye kazi ko mu rugo karangije nta n'ishuri na rimwe nize n'iwacu nta muhanuzi ubayo njye mba nabonye poromosiyo iyi poromosiyo ntabwo nzayitesha agaciro njye mvuga ko ari poromosiyo umuntu wari utaye kabiri nkora akazi ko mu rugo ntanagaridiyeni nize iyi poromosiyo ntabwo nayitesha agaciro ntabwo nayitesha agaciro kwa Yesu biranga njye mbona ari nararushye mbona umwanda waranutseho iyi mani ikoraga abantu nta muntu wari kunyemera harya njya mbwira sobwani warakoze kumbera umugabo kubera ko abagabo b'isi bari baramaje kunanirwa n'uwo twatanyerera nani wari ko Yesu arantora haleluya uze mu nzu y'imana ariko uharanira kwezwa abera baziranenge nibo bazabona imana wisambana ngo naje mbwira abantu ngo Yesu ni umwami dukeneye muri bose nimubwira abavuga abarokore bahanuza imyambare mwikwize ababyeyi mwongere musubire ku rufatiro mwikwize abakobwa mwongere mwambare nk'abantu bahamagawe njyewe nkimara gukizwa hari ibintu nakatiye natira mekapu kubera ko nabonagaho nabaga n'ubundi bisaga mekapu amaherena ndayajugunye kubera ko n'ubundi ahantu nabaga umuntu ajya kubana muri rongera kubisaho iyere ujya gutega ku muhanda wambaye basura igeze ahangaha ndavuga nti rero iyi nayo mbona ari iyo kujyana mu kabari ntabwo mu nzu y'imana ari kadera njyewe narabijugunye ndibwiriza amen ndibwiriza ugira ibintu ujugunya muri iki gitondo ku wa gatatu so tubura amatara ufite ibintu wajugunya vase gutanga vase ugenda ubijugunya imana izakunguka kwambara ubusa ujugunya imana niwe wambara rumbi ikabona izagutabara izagutabara mu bigutiye by'abantu badahari haleluya izagutabara mu bijupo by'abantu badahari ariko izatambuka nk'imana isaruke nirangiza ikurengere ku wa gatatu iki gitondo ugira ibintu utaha wajugunye ubusambanyi ubujugunye gusomana kwikinisha ubijugunye ubusinzi ubujugunye amagambo yajugunye inzika uyijugunye kubeshya ubijugunye kutabara ugenda ubijugunye rero kwese atagutabara haleluya nomara kubijugunya ariko aragutabara uzi ko imana igabura nabwirije mu muhanda ajya kugura umwenda njyewe nabwirije mu muhanda haleluya nk'icyo bintu nabwirije mu muhanda mfite ibintu najugunye utazabona nicaye hano njyewe umurimo wanjye ndabyuka mu gitondo nkajya muri dushe ndavuga ati ngiye kugenda mbanze mbwirize ahantu ndi bushake kunyura njyewe ndahanyura mvuyeyo ntabwo sinahari haleluya ugenda ujugunye njyewe umuyobozi yanyarishije ubusambanyi mwita umwana wa kabiri mu itorero ry'abantu 300 wowe none abantu ni veni imana iravuga ugapfunda iminwa twebwe ntabwo badutoje agakiza tuba ngo dupfunde iminwa yarahamagurukije arambwira ngo gusambana atwite nutihana uzapfa niko imana ivuze ubwo wahitamo gupfa cyangwa wahitamo kwiha umuntu uzi gusoma ntasomeza buriya mbere umurongo wa mbere tujya vuba twite twere kumara iminota wahitamo kwihana ntabwo wahitamo gupfa ndavuga ati birakomeye we njye warakijijwe rwaye sidabizi ko rwaye turabona ko umugore mubi ku myaka yanjye ve ari gusambana ivumbi rigatumuka nahura n'umusore nkabwira nti ndaguha nahura n'umwahubwira nti nawe ndimo gupasa ariko yesi agumbaga ntarajya gupasa abagabo igitabo cya zaburi igice cya mbere mirongo ine kadusume mu izina rya Yesu bibiri avuze ngo hahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha hicarane n'abakobanyi ahubwo amategeko y'uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro iyi zaburi iravuze ngo hahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nahagarare mu nzira y'abanyabyaha mwababyeyi mwe mwabakobwa mwe mwabagabo mwe mwabahanuzi mwe ngahunga amategeko y'uwiteka akaba arayishimira ku manywa na nijoro ni uko ishimira hahirwa umuntu uba muri adeperesi hahirwa umuntu waraye mu kabari se hahirwa umuntu uba etaje se hahirwa umuntu ufite vewudi se hahirwa umuntu wakoze ubukwe se hahirwa umushumba se ntabwo hahirwa umuntu wambaye neza hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nahagarare mu nzira y'abanyabyaha nicane n'abakuba ahubwo amategeko y'uwiteka imana turayishimira ku manywa na nijoro gatatu warakoze ngo uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi
cyera imbuto zacyo igihe cyacyo nguwo muntu azahwana n'igitiraka cyatewe hafi y'umugezi amabati aratose ntabwo yumva icyo giti cyera imbuto mu gihe cyacyo tekereza nawe igiti cyera imbuto mu gihe cyacyo mu mpeshyi ntabwo cyuma yerekeye cyo kwera ngo ugende ugasoroma mu mvura nyinshi ntabwo gihunguka yerekeye cyo kuraba mu mvura ugisanga hindabo kuko cyera imbuto mu gihe cyacyo iyo ari mu nzara ukakinura aho uraruriye kubera ko cyo ntabwo gikangwa n'inzara cyera imbuto mu gihe cyacyo iyo wakicaye wambaye ubusa utahana imyenda ntabwo gikangwa n'ibiciro byahenze ku isoko utahana imyenda ugataha ukambara neza nk'abandi kuko cyera imbuto mu gihe cyacyo icyo azakora cyose kizamugira cyiza ngita azakora cyose uwo muntu wabo ni icyo giti kizamubera cyiza haleluya mureke dukunde Yesu icyo giti cyari imbuto mu gihe cyacu duce baguhaye priyave nta muntu ugufatirira ibyaha urataha ukishyura utwo cyera imbuto mu gihe cyacu mani dutabare kuko hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'abantu urumva n'umukobwa wari mu kabari uhiriwe uyu munsi ni umuntu ubuze kaminuza uhiriwe se ntabwo ari uhiriwe mbere y'imana hahirwa umuntu waretse ibyaha harahirwa umusore waretse ibyaha udakurikiza imigambi y'ababi iki gitondo hahirwa umubyeyi udakurikiza imigambi y'ababi muri uno rusengero uyu munsi ku wa gatatu harahirwa umuntu waje gusenga adakurikiza imigambi y'ababi imana iguhe kudakurikiza imigambi y'ababi haleluya imana iguhe kudakurikiza imigambi y'ababi ugire ibintu ujugunye umere nk'iki giti cyera imbuto mu gihe cyacyo njyewe narakijwe na mvuga ngo ntabwo nzongera gusambana ndabireka haleluya maze kuzura umwuka warajya mu ishyamba mbwira imana bwe nta muhanuzi usambana nta muhanuzi usambana nta muhanuzi wikinisha nta muhanuzi bakorakora nta n'umuhanuzi utendeka ndarira ibimwira biramanuka n'igihe mbwira Yesu ntabara haleluya uzi impamvu se kuko anasambana ntabwo uramenya uwo guhamagaye uwawe uzi impamvu zo mu nzu y'imana ukanga kwihana ntabwo uraha Yesu agaciro uri muri wowe utekereze neza Yesu aruta mwene wanyu Yesu aruta umugabo wakubyaje Yesu aruta umugabo wakwambitse fiyanse Yesu aruta abantu baguteye inkunga mu gihugu kubera ko Yesu araryoha mpamvu gikora ibyaha ntabwo uramuha agaciro njyewe ndagira amagambo avuga ngo mu ijuru nta muntu wabaza umugabo njyewe nina nashaka undi mugabo mu ijuru nta mubabaro nta n'urupfu haleluya njyewe nina pande w'umukene mu ijuru niba cyane mbabura ngo nzahomba mwande ko nikubise njyewe nina pande abantu bankunda mu ijuru nta matiku bagira nzajya nambara inshuti yanjye Yesu n'abandi bose babanjije ntabwo bazanya ihangane iki gitondo umere nk'iyizaburi ntukurikize imigambi y'ababi ugende uri umuhanuzi udakurikiza imigambi y'ababi ubumubwa utuma udakurikiza imigambi y'ababi ubumuhanzi mu itora udakurikiza imigambi y'ababi mani babajwe n'abantu barimo ubusaha mani babajwe n'abantu barimo basenga bayibeshyera babajwe n'abahanuzi bavuga ngo mbere ko gusengera urabanza umwe ujya mu nzu y'imana wajyana iki uretse ko akabara amafaranga wafitaga ufite angahe ku buryo ubwira umuntu ngo araguhe ibihumbi ijana wowe winjije angahe ku buryo ubwira umuntu ngo njyewe ngo mbonye ngo bene wanyu ngo ari abarozi ngo kugira ngo imana ikurinde ngo uriya amasengane uza mu nzu y'imana imana ikumbuka wera wajyanye iki wari ufite iki watuye angahe winjije angahe watanze vase yanga imana izabarana nawe ngo njyewe ngo guhana umuntu ngo abwiriza niba mwetege ntabwo nzasubirayo imana iguha agaciro wowe wayihaye angahe ngo njyewe nk'ahantu batarumiye ngo ntabwo nahasenge imana iguha agakize ko wari ubusambanyi wayihaye iki ntabarukora ni mureke dukize ubwami bw'imana buri hafi muzi ko hari igihe imana izazana ingufuri mwavomye bwa mukareka ubusambanyi mukareka ubujura mukavoma amazi hanyuma mukazigama hano imbere gato ko hazaca umuntu wasenze imana uyu mujyi wa kigali ujya kuba umukobwa wanjye n'imana ugiye kuba umuhanuzi wahanuye mukuru w'umukobwa mugiye kujya murahanura babakubite abazi ibintu mwavuze nimba ari byo mugiye kujya mubwiza babasubirishe mugiye nk'iki ngiki imana iguhaye akanda wigapfusha ubusa tugiye gusa
senga Imana ahiga umuntu udakurikiza imigambi y'abantu. Nimba uri umukene ukijwe neza, Yesu azakurengera. Kuba ushaje biramaze, nimba Imana ikubwiye ngo nzagutabara, izagutabara. Ntabwo Imana itabara ukuboko kubera ko yambaye rubiya, ntabwo igutabara kubera ko wize, ntabwo igutabara kubera ko uvuka iwanyu bafite kashi by'ahantu uvuka, nta n'amafaranga bagira. Imana ireba nk'abantu, nta nubwo iba yarampaye agakiza, baranyihoreye kuko mvuka mu batindi. Ariko hahirwa umuntu utakurikiza imigambi yawe. Ubundi si umuntu utarize garidiyene, urabona nawe nari imbere kubwiriza utazi gusoma no kwandika, nari imbere gusenga se kitabura ko kitega cyari kimbereye se ikanzu nacyo kujya kuyambara se byo byari bimbere kuko mu mujyi wa Kigali nta nubwo byari byanjye. Yesu atajya ku musaraba, hari abantu bari kuzapfa bakozwe n'isoni, nanjye nari ndi. Ariko Imana ishimwe, Imana ishimwe ko itemeye kumugwa n'isoni. Mana dutaba heburu murimo wawe mana kukisi dukurura cyane abajyaga bari ritorero satani yamaze kubagusha. Heburu murimo wawe mana kukisi dukurura cyane abajyaga bari ritorero satani yamaze kubagusha. Uwiteka Mana nziza, urera urakiranuka, uri rubasha, uri Data wa twese mwiza, uri Mwari ku rugamba, nawe nawe mu bizima bine, urera urakiranuka, ntabwo uri kubigenza, ntabwo uri inzira unyuramo. Mana turasenze igitondo, saba uravuze ngo hahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'abami. Aya masaha ni utubabarire aho twagendeye mu nzira z'abanyabyaha. Mana twicanye n'abakobanyi, twagiye mu nteko y'abanegurane tubabarire, twabaye nabi n'utweze. Ntabwo twavuze nk'abahanuzi, utubabare tumere nka cya giti cyari muto mu gihe cyacyo. Ababyeyi bari mu iteraniro bababarire, abagabo basenze umunsi bababarire, abakobwa bababarire, abahanuzi n'utweze, abashumba dushumbye bababarire. Buri wese umugaruke mugenzi urakoze, urakarama mu izina rya Yesu, amen.